ubwa mbere ni shahadatu an la ilaha illallah, guhamya ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi. Ibi ngibi bigomba kukugenga mu bikorwa byose ukoramo, by'umwihariko iyo uzi ko ibyo bikorwa byitwa ibikorwa by'idini. Iyo uhamya ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, iyo winjiye mu gikorwa ugomba kugarura iyo myumvire n'ibyo bitekerezo, ukamenya ko iki gikorwa ugomba kugikora uhamya ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, bityo ukamenya ko nta nundi ugiye gutegaho amaronko n'igihembo n'ishimwe muri kino gikorwa ugiye gukora usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Twongeye gutangira tugusuhuza aho uri hose, wowe ukurikira Icyizere TV umunsi ku munsi, utuzirikana wakoze subscribe, ugakora share and comment, tukubwira ngo amahoro y'Imana bane nawe aho uherereye hose, yaba uri mu gihugu cyangwa inyuma yacyo. Turakwibutsa aho utarakora subscribe, utariyandikisha ko wakwiyandikisha ucyonda kuri iriya nzogera, hanyuma ibyiza tuguteganyirije nawe bikakugeraho tukimara kubitunganya. Uyu munsi rero dufite umutumirwa w'umushehe ukomeye cyane, ugiye gutangira atwigisha inyigisho z'idini. Nyuma yaho tukaza kugirana ikiganiro cyihariye, nyabuna ntucikwe. Ndumva rero wenda twamuha ikaze ku Cyizere TV, agatangira yibwira abantu, anakomeza ayigisha isomo yaduteguriye. Murakoze. Naam, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa hafizakum arrahman. Allah bongerere ibyiza kandi akomeze uyu murimo wanyu, awuhe gushikama no kujya ku murongo mwiza kandi ugire benshi akamaro nkuko n'ubundi ufitiye benshi akamaro. Ubusanzwe nge nitanga Jamidu, nkaba ndi umuvandimwe wanyu umunyeshuri ugishakisha ubumenyi bw'idini, ukiri no ku ntebe y'idini yo gushakisha ubumenyi bw'idini. Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Nyuma yo gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, we nabiwe n'abasangira ngendo be n'abazagerageza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka, dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko adushyira muri abo ngabo. Bavandimwe mukurikiye izi nyigisho, ndagira ngo uyu munsi muri aya masaha n'iyi minota mikeya tuganire kuri bike mu mategeko n'amabwiriza agenga umuyisilamu muri i'tikaf. I'tikaf ni luzum al-masjid lit-ta'a, ni ukuguma mu musigiti no kwiyemeza gukambika mu musigiti ugambiriye kumvira no gushimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Iki kintu ni ngombwa ko tukiganiraho, by'umwihariko ko ari umwe mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yashyizemo imbaraga mu buzima bwayo bwose no mu bisibo byayo yabashije gusiba. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yashyize imbaraga cyane mu gikorwa cya i'tikaf, n'igikorwa cyo kwimuka urugo igana umusigiti igiye kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Nta gushidikanya ko ku kwezi kwa Ramadani ni iminsi yo kugandukira Imana ari iminsi mikeya cyane, bityo niyo mpamvu umuntu agomba gufatirana buri mahirwe yose ari muri kuno kwezi na buri mwanya wose urimo muri ya myanya yahawe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kugira ngo irusheho kumwegereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, by'umwihariko muri iyi minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan, kubera ko ariyo ikunze kuba iminsi y'umwihariko n'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yayihase cyane mu bijyanye no kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, by'umwihariko ibi bikorwa bituma yiyegurira Uwiteka akava mu buzima bw'isi akitandukanya n'ibindi kugira ngo cya gihe gito afite muri uwo mwanya agiharira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu tubona muri hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, Imana imwishimire, avuga ati kana nabiyya sallallahu alayhi wasallama, ati ntumwe Imana imuha amahoro n'imigisha, idha dakhala al-awakhir min Ramadan yashuddu mi'zarahu, ati intumwe Imana iyo hinjiraga iminsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadani, intumwe Imana yarakenyeraga igakomeza. Gukenyera igakomeza ni ukongera umurava no gushyira imbaraga mu byo n'ubusanzwe yajyaga ikora.
iyo byabaga hinjiye mu kwezi kwa Ramadan, hikinjira iminsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan, kana yashuddu mizarahu, intumwa y'Imana yarakenyeraga igakomeza kubera ko yabaga igiye kwiyegurira ibada ku buryo budasanzwe. Akavuga ati wayuhyi layarahu, intumwa y'Imana nanone igarara amajoro y'iyo minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan, cyangwa se ikayasenga ayo majoro yose, ikirinda kugira ijoro iryo ari ryose yatakaza muri ayo majoro y'ukwezi kwa Ramadan. Hanyuma intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama Aisha radhiyallahu anha akomeza kuvuga ibyayigengaga muri icyo gihe, aravuga agakomeza agira ati wayuqidhu ahlahu, hanyuma akabyutsa abe kugira ngo bifatanye muri aya masengesho y'iminsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan. Ni nayo mpamvu dusanga no mu gikorwa cya i'tikaf intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama yagikoraga, hanyuma abafasha bayo bakanayisura mu musigiti nk'uko tubibona kuri Maimuna radhiyallahu anha n'abandi bose muri ummahatil mu'minina, muri ba nyina b'abemeramana ari bo bafasha b'intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ko nabo bakoraga iki gikorwa cya i'tikaf. I'tikaf rero ni kimwe mu bikorwa bifite ubudasa mu idini ya Islam ku bijyanye no kwiyegurira no kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko gihuza byinshi bitandukanye. Icyambere gihuza ukwiharira ibada zose no guhunga urugo ukagana umusigiti kugira ngo ugandukire Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Iki ni igikorwa gikomeye cyane kubera ko hari ibyiza byinshi cyane bitandukanye bigenerwa wa muntu uva mu rugo rwe aganye umusigiti, by'umwihariko iyo agiye kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, niyo nta kindi kimusohoye mu rugo rwe usibye kugana Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo iki gikorwa nacyo kiri mu bikorwa byiza bigaragara muri iki gikorwa cya i'tikaf. Mu bindi bintu bigaragara muri i'tikaf no mu mwihariko wayo mu kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ni umuntu gusiga isi inyuma ye, hanyuma akerekera imperuka, akanerekera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, akagambira kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala mu gihe cye cyose cyuzuye. Kuko ubusanzwe umuntu afite amasaha runaka ajya mu buzima bwe bwa buri munsi, akagira ayo aruhuka mu bitajyanye n'ubuzima bwa buri munsi bijyanye no kuruhuka, akagira n'andi y'umwihariko mu masengesho. Ariko iyo umuntu yinjiye mu gikorwa cya i'tikaf, icyo gihe ubuzima bwe bwose muri la minsi runaka yiyemeje bwose abagiye kubushyira ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, akabushyira mu musigiti, akabushyira imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bya bindi byose byamuhuzaga mu bigize isi no mu bitatse imiyonga y'isi byose akabishyira ku ruhande, hanyuma umuranga bwe agashyiramo Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, hanyuma akagandukira Imana. Nta kindi kimuteganye, nta biranteganya afite, ahubwo we icyo atekereza cyose ari Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu rero i'tikaf ikusanya byinshi. Mu bindi i'tikaf ikusanya by'umwihariko ikozwe mu minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan, kuko turi buze kwibona ko i'tikaf ishobora gukorwa no mu kindi gihe kitari icyo ngicyo, ariko iyo ikozwe muri icyo gihe by'umwihariko, aha uyu muntu abagiye gushakisha icyo bita Laylatul Qadr. Icyo bita Laylatul Qadr abagiye kugishakisha, kubera ko gushakisha iyi Laylatul Qadr nabyo biri muri sunna zikomeye z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, no mu migenzo idasanzwe intumwa y'Imana yahojejeho igihe cyose, by'umwihariko mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadan. Bityo iyo umuntu agiye muri i'tikaf, uyu nguyu aba ari hariyun, aba ari bugufi cyane, kandi yanahabwa n'inkuru nziza kurusha abandi ko ari buze kugerwaho nijoro rya Laylatul Qadr. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala avuga ngo khayru min alf shahr, ko ari ryiza kurusha amezi 1000. Bityo igikorwa cyiza gikozwe muri iri joro rimwe kikaba igikorwa cyiza kiruta igikozwe mu gihe kingana n'amezi 1000. I'tikaf rero mu byo ikusanya no mu bigaragara muri hadithi za Aisha na hadithi za Anas n'abandi batandukanye kuva ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, zimwe mu ntego zayo harimo gushakisha ijoro ry'ubugabe. Ari nayo mpamvu intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muri hadithi za Bukhari na Abi Daud agaragaza ko intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama yakoze i'tikaf mu minsi ya mbere y'ukwezi kwa Ramadan, irongera ikora mu minsi yo hagati. Hanyuma Jibril alayhi salam aramubwira ati innal ladhi tabhathu amamak, icyo urimo gushakisha ntabwo urakibona ahubwo kiri imbere yawe. Bisobanuye ngo kiri mu minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan. Uwo mwaka intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallama ikora i'tikafu iminsi 10 ya kabiri n'iminsi 10 ya gatatu, nkuko tubibona muri hadithi za Bukhari rahimahullah. Bityo
iyi minsi 10 nayo cyangwa se iyi Laylatul Qadri nayo iri mu ntego zikomeye cyane zo gukora itikafu no gushakisha aya majoro umuntu yiyeguriye Imana ukuri ko kwiyegurira. Ariko ntago ari ibyo gusa mu bijyanye na itikafu, ntago ari ibyo gusa kuko harimo n'ibindi byinshi mu mabanga menshi atandukanye nko gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ku bijyanye n'igihe cy'umuntu aba yarahawe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, akaba amaze umwaka ukabakaba iminsi 340 kubabara ku minsi cyangwa se ku muzenguruko w'izuba w'ukwezi afwan, cyangwa se 350 kuri babandi babarira ku muzenguruko w'izuba cyangwa se ku byiciro by'izuba mu bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere. Iyi minsi yose umuntu aba yimaze yose yisanzura yidagadura akora gahunda ze zose. Iyo zirangiye cyangwa se iyo umwaka wose umuntu awurangije yisanzuye agandukira Imana mu buryo bw'impine cyangwa se buciriritse buringaniye bijyanye n'itegeko ry'Imana, ni byiza ko agira igihe runaka yibuka noneho ko Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akwiye guhabwa birenze ibyo amuha. Mu kumuha ibirenze ibyo amuha nuko yiyegurira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, agafata umwanya wose akawuharira Uwiteka nko gushimira ingabire z'Imana kuri cya gihe yahawe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Amategeko ya itikafu ubusanzwe ni makeya. Amategeko ya itikafu ubusanzwe ni makeya, ntago ari amategeko menshi, kubera ko ni igikorwa cyo korohereza umuntu kugandukira Imana kurusha uko cyaba igikorwa cyo kumugora mu bijyanye no kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ariko igisabwa kandi gikomeye kurusha ibindi ni cya kindi kigaragara muri ibada zose. Ibada zose umuntu akora harimo ibintu bibiri bigomba kuziranga uko zagenda uko ariko kose, nuko yazinoza uko ariko kose, nuko zigomba kurangwa n'ibintu bibiri. Icya mbere nicyo bita al-ikhlas, gukora kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, gukora nta wundi ugambiriye gushimisha usibye Allah subhanahu wa ta'ala, gukora nta wundi utezeho igihembo usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Iki gikorwa cyangwa se uyu muco wo gukora kubera Imana ni ikintu kigomba kuranga umwemeramana mu gikorwa cye icyo ari cyo cyose, aho kiva kikagera, by'umwihariko iyo cyiswe ko ari igikorwa mu bikorwa abandi bakora biyegereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Gukora kubera Imana ibingibi binahagarara igice kimwe mu bice bigize ashahadu cyangwa se kwinjira umuntu mu idini w'Islam, kubera ko twinjira ku buhamya bubiri. Ubwa mbere ni shahadatu an la ilaha illallah, guhamya ko nta yindi Mana iriho uretse Imana imwe rukumbi. Ibingibi bigomba kukugenga mu bikorwa byose ukoramo, by'umwihariko iyo uzi ko ibyo bikorwa byitwa ibikorwa by'idini. Iyo uhamya ko nta yindi Mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, iyo winjiye mu gikorwa ugomba kugarura iyo myumvire n'ibyo bitekerezo, ukamenya ko iki gikorwa ugomba kugikora uhamya ko nta yindi Mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, bityo ukamenya ko nta nundi ugiye gutegaho amaronko n'igihembo n'ishimwe muri kino gikorwa ugiye gukora usibye Allah subhanahu wa ta'ala. Ntabwo ujya muri itikafu kubera ko umuyobozi runaka yagiye muri itikafu, ntabwo ujya muri itikafu kubera ko umukungu runaka yagiye muri itikafu, ntabwo ujya muri itikafu kubera ko umusigiti runaka uba ufite ubuzima, ibyo bita ngo ni ubuzima bw'umusigiti, harimo abantu benshi, bityo n'uwo wabuze ushobora kumubonera mu musigiti, hanyuma nurangiza aba ariyo mpamvu ituma ujya muri itikafu kugira ngo uzahure na runaka cyangwa se ubone na runaka, cyangwa se rimwe na rimwe banagushimiye n'abantu bavuge bati uyu muntu akora itikafu. Rimwe na rimwe n'umuntu ajya yicara ajya yikomanga ugatuza avuga ati ngiye nakoze itikafu, cyangwa se maze imyaka 10 nkora itikafu, cyangwa kuva mu myaka 30 ishize nta itikafu irancika, cyangwa kohera ubu ngubu niyemeje kujya nkora itikafu, ugasanga yabigize nk'inkuru nkaho ashaka kugira ngo azamuke mu gaciro kubera ko yakoze itikafu. Iki ngiki ntago kigaragaza ugukora kubera Imana, nta nubwo gishimangira ya shahadu yo guhamya Imana imwe rukumbi. Icya kabiri kigomba kuranga uyu muntu ugiye muri itikafu gikomeye kurusha ibindi ni al-mutaba'a. Al-mutaba'a ni ugukurikira intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama muri cya gikorwa agiye gukora, kubera ko iki gikorwa nutagikora nk'uko intumwa y'Imana yakigishije ngo ugikore nk'uko intumwa y'Imana yakizaniwe, ahangaha uraba watanye. Niki cyongera guhagarira igice cya kabiri muri shahadu, ariyo wa shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, guhamya Imana imwe rukumbi twayibonye muri ikhlas, hanyuma guhamya ko intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ari umugaragu w'Imana akaba n'intumwa y'Imana, biri buze kwigaragaza mu bikorwa byawe koko nujya kugandukira Imana wifashishije ibyazaniwe intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama.
ni nayo mpamvu abamenyi babiha inkingi bakavuga ngo mu nkingi zigize guhamya intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ta'atuhu fima amara, no kumwumvira mu byo agutegeka, wa tasdiquhu fima akhbara, no kwemeza ukuri kw'ibyo avuga, kubera ko ushobora kumwumvira ariko ufite amakenga no gushidikanya no kwibaza se ahangaha ntago yatanye, uyu ntago ari umuco w'Abarabu intumwa y'Imana yazanye mu idini, ese ibi ngibi ni by'Abayisilamu cyangwa ni umuco. Icyo gihe iyo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam itegetse ikintu cyangwa se kagishyira mu idini y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, icyo gihe kabone nubwo cyaba gifite inkomoko mu muco, kiba kimutse kivuye mu muco kibaye idini, kiba kimutse kivuye mu muco kibaye idini. Kubw'iyo mpamvu ikintu intumwa y'Imana yakoze cyangwa se ikintu intumwa y'Imana yavuze cyangwa icyakorewe imbere yacyo ikacyemeza ntigihakane, kubera ko intumwa y'Imana ntago iri muri babandi bagira isoni kubijyanye n'ukuri. Niba ikintu gikozwe atari cyiza, twebwe nk'umuntu umuntu ukomeye ashobora gukorera ikosa imbere, cyangwa se uwo ufite ibyo umushakaho, cyangwa se hari uburyo runaka ushaka kumutwara kugira ngo mugeze mu nzira ushaka, hari ibyo ashobora gukora by'amakosa ukabicecekera kubera ko hari ikindi gikomeye ugiye ushaka, cyaba ari ugukosora, cyaba ari icyo ushaka kikugeraho, cyangwa ari icyo ushaka kumukuramo, ukaba ushobora kugira ibyo wihangana. Ariko ku ntumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ntago ari uko bimeze, ahubwo icyo yabaga acecekeye nuko cyabaga ntacyo gitwaye. Ni nayo mpamvu n'icyo ari icyiciro mu byiciro bigize umugenzi w'intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bityo gukurikira intumwa y'Imana mu bikorwa no mu idini ntago hatoranywa. Nta gikorwa intumwa y'Imana yashyize mu idini ngo kibe ari umuco, bityo umuco wundi utandukanye n'uwo nguwo ube waza ngo usimbure icyo gikorwa mu bikorwa by'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yakoze kandi ikabigaragaza nk'idini. Keretse iyo ari igikorwa urugero yakoze ntikigaragaza nk'idini, intumwa y'Imana ishobora kunywa amazi akonje, yanywaga amazi akonje. Kuba intumwa y'Imana yanywaga amazi akonje ntago ibyo ngibyo bari idini iyo itabigaragaje nk'idini, kubera ko ntiyanabigaragaje nk'idini. Intumwa y'Imana ishobora gukunda inyama, kurya inyama nk'uko yakundaga urushyi rw'akaboko. Ibyo ngibyo ntago biba icyo gihe ari idini iyo itabigaragaje nk'idini. Ariko urugero, niba umwambaro runaka intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iwushyize mu idini cyangwa se ikawambara nk'idini, cyangwa igategeka umuntu kuwambara cyangwa se akawambara imbere yayo ikawushima cyangwa ntigire icyo ivuga ngo iwunenge, icyo gihe uwo mwambaro ushyirwa mu idini iyo bibaye mu gihe cy'amasengesho. Naho iyo biri mu buzima busanzwe, naho icyo gihe biba bisigaye ari umuco mwiza w'Ubuyisilamu, kandi Ubuyisilamu bwaje gushimangira imico myiza. Bityo itikaf ikorwa nk'uko intumwa y'Imana yayikoraga. Iyo uyikoze binyuranye n'uko intumwa y'Imana yayikoraga, icyo gihe ya itikafu ntago iba ari itikafu, nk'uko no muri hadithi ya Aisha radhiyallahu anha Imana imwishimire avuga ati man amila amalan laysa alayhi amruna, ko intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yavuze ati uzakora igikorwa kitarimo amabwiriza yacu fahuwa rad. Ikindi akavuga ati man ahdatha fi amrina hadha, mu yindi riwaya iti uzaramuka agize icyo yongera muri iyi nzira yacu ma laysa minhu fahuwa rad, mu bitarimo bizamugarukira. Kubera iki? Kubera ko nagikora nk'uko kitakozwe n'intumwa y'Imana, icyo gihe azaba ari undi murongo yitangirije, nta nubwo azaba ari ya nzira y'Imana, nta nubwo bizaba bigenda cyangwa se bishyigikira wa murongo cyangwa se ya mvugo y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, babwira uti niba mukunda koko Imana ngaho nimukurikire intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Icyambere twabonye ko itikaf ni luzumu almasjid lit-ta'a, nuko umuntu aguma mu musigiti agambiriye kumvira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Icyambere ntago itikaf ifite iminsi ntakuka, itikaf ntago igira iminsi ntakuka. Bityo umuntu ashobora kwikora mu kwa mbere, ashobora kwikora mu kwa kabiri, ashobora kwikora mu kwa gatatu, ashobora kwikora mu kwa 12, ukwezi uko ariko kose yayikoramo, itikaf iremewe nta kibazo ifite. Ariko nkuko twabivuze, iminsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadhani ni afdal al-ayyam, niyo minsi myiza kurusha iyindi, kuri dalili y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuba ariyo yahitagamo cyane kurusha iyindi. Ariko no muri riwaya za Abu Daud, intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam na Bukhari afite muri riwaya ko intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yigeze gukora itikafu muri Shawwal. Muri Shawwal ni ukwezi kwa 11 gukurikira kwa 10 afwan gukurikira ukwezi kwa Ramadhani. Bityo kuba umuntu yayikora mu yindi minsi nabyo ntacyo bitwaye. No muri hadithi ya Umar radhiyallahu anhu nawe intumwa y'Imana yamwemereye kuba yakora itikafu, hanyuma intumwa y'Imana ntigeze imutegeka ko ayikora mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadan, kandi Umar yari afite nadhir cyangwa se yari afite umugambi wo gukora itikafu. Icyo gihe intumwa y'Imana imwemerera ko iyo itikafu yayikora itamutegetse igihe runaka agomba kuyikoramo. Ariko kuba intumwa y'Imana yarahojejeho iminsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadani
ni ikigaragaza agaciro n'icyubahiro n'uburemere dushingiye ku byo twasobanuye mu byiza biri mu minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan. Ikindi, i'tikaf ntago igira umubare ntarengwa. I'tikaf ntago igira umubare ntarengwa umuntu agomba gukoramo i'tikaf. Ahangaha bireme ko umuntu ashobora kwikora umunsi umwe, ashobora kwikora iminsi 2, ashobora kwikora 3, ashobora kwikora 5, ashobora kwikora 10, ashobora kwikora ukwezi, ashobora kwikora 5. Nta munsi nta n'iminsi ntarengwa ihari yo umuntu agomba gukoramo i'tikaf. Ariko iyi minsi 10 ya nyuma nuko igendana na cya kindi cyo twavuze cyo gushakisha ijoro ry'ubugabe, hanyuma kwikora muri iyi minsi 10 bikaba ari byo byiza kurusha kuba umuntu ayikora mu yindi minsi itandukanye. Ariko bamwe bamenye bakagaragaza ko nyuma iyi minsi 10 indi minsi myiza kurusha iyindi ari iminsi 10 ya mbere y'ukwezi kwa Dhul-Hijjah. Iminsi 10 ya mbere y'ukwezi kwa Dhul-Hijjah, nyuma iyi minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan niyo minsi ikurikiraho mu bwiza. Hanyuma bityo n'indi minsi yose isanzwe n'undi mubare wose w'iminsi usanzwe umuntu ashobora kuyikoramo i'tikaf. Gusa ahangaha bamwe mu bamenyi bagira amakenga ku bijyanye no gukora i'tikaf igihe kiri munsi y'umunsi. Igihe kiri munsi y'umunsi, nk'umuntu akaba yavuga ati nge ndibuze gukora i'tikafu amanywa wenda urugero y'umunsi wa 25 mu kwezi kwa Ramadan, ndibuze gukora i'tikafu amanywa y'uwo munsi, cyangwa se ndibuze kuyikora ijoro ry'uwo munsi gusa. Ahangaha niho abamenyi bagiramo amakenga. Bamwe muri bo bakagaragaza ko i'tikafu igomba gukorwa mu gihe kingana n'umunsi wuzuye, ariko umuntu aramutse ashatse kuyikora mu gice cy'umunsi cyangwa se amasaha runaka akubahiriza amabwiriza yayo, uyu nawe ashobora kuba ari hafi cyane y'ibihembo by'umuntu wakoze i'tikafu. Bityo kuyikora munsi y'umunsi ntago ari byiza, ariko ntago twavuga ngo uyikoze mu gihe kiri munsi y'umunsi uwo nguwo i'tikafu ye nta gaciro iba ifite imbere y'Imana. Mu bindi mu mategeko agenga i'tikafu nuko nta tegeko ry'ahantu runaka hagomba gukorerwa i'tikafu mu bijyanye n'insengero n'imisigiti, usibye ko gusa harimo kondisiyo yuko ugomba kuba ari masjidun jami'. Masjidun jami', musigiti usengerwamo amasengesho yose hiyongereyemo n'isengesho ry'umunsi w'Ijuma. Uwo ni wo musigiti ukorerwamo i'tikafu. Bityo umusigiti udakorerwamo amasengesho yose cyangwa se udakorerwamo isengesho ry'Ijuma, uyu nguyu ntago uri mu misigiti ku ijambo rya nyaryo mu magambo y'abamenyi, ntago uri mu misigiti igomba gukorerwamo i'tikafu, kubera ko uyu muntu by'umwihariko yari umugabo, hari amategeko amureba muri yo, harimo nayo gusenga isengesho ry'Ijuma igihe atari ku rugendo. Iyo rero agiye mu musigiti utariwo, no kuvuga ngo hari ibyo ari buze gutakaza mu mabwiriza, hanyuma kandi ibyo ngibyo byari itegeko kuri we, mu gihe i'tikafu ari umugenzo mu migenzo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama na nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yashimangiye. Ariko uba umugenzo ushimangiye, ibyo bita sunnatum akad, kubera yuko intumwa y'Imana itigeze ibitegeka, naho kubivuga n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yarabivuze muri aya zitandukanye, kuva ko Allah subhanahu wa ta'ala mu gitabo cye yavuze mu i'tikafu anayigaragaza nk'igikorwa cy'abemeramana, anagaragaza n'amabwiriza n'amategeko, amwe mu mategeko agenga i'tikafu. Bityo umusigiti wari wose ukorerwamo amasengesho 5 ku munsi mu mbaga, hanyuma ugakorerwamo isengesho ry'Ijuma, icyo gihe uwo musigiti wari wose wemerewe gukorerwamo i'tikafu. Ariko imyiza kurushaho mu gukorerwamo i'tikafu, uwa mbere ni umusigiti wa Makka. Umusigiti wa Al-Kaaba niwo musigiti wa mbere kurusha iyindi wo umuntu ashobora gukoreramo i'tikafu, kubera ko ibyiza byawo biri hejuru y'ibyiza by'indi misigiti iyo ari yose. Isengesho rikorewemo hariya nyagasani arihembera inshuro 100,000. Bityo umuntu ukoreyemo isengesho hariya abakoze isengesho rikomeye cyane, no gukoreramo i'tikafu nibyo bihenze kandi bikomeye kurusha ibindi, kabone nubwo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama yaba itarakoreyemo i'tikafu, ariko nukubw'impamvu zari zihari, ariko mu bwiza bw'imisigiti niwo wa mbere. Uwa kabiri ni umusigiti w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Masjidun Nabawi, niwo musigiti uza ku rwego rwa kabiri mu misigiti igomba cyangwa se ikorerwamo i'tikafu. Bityo turi buze kubona irindi bwiriza rigenga iyi misigiti turimo kuvuga ahangaha turi buvuge, kuko umusigiti wa gatatu ni Baitul al-Maqdis, ni umusigiti wa Baitul Maqdis wa Yerusalemu. Uyu musigiti wa Yerusalemu uyu nguyu nawo ni musigiti wa gatatu nkuko igenda irutanwa. Isengesho umusigiti wa Makka ni 100,000, umusigiti w'intumwa y'Imana ni 1,000, umusigiti wa Baitul Maqdis ni 500. Bityo iyi misigiti itatu ni nayo misigiti
isabwa ko umuntu akora urugendo agafunga isafari ye akerekera yerekeye muri iriya misigiti kwikoramo ibada. Naho indi misigiti yose isigaye ntago bikwiye ko umuntu afata urugendo ngo ayigane ikimujyanye ari kujya gukora ibada runaka, yaba ari itikafu, yaba ari gusengeramo isengesho runaka, cyangwa se n'ikindi gikorwa icyo ari cyo cyose. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iravuga iti la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, ntago umuntu yemerewe gufunga urugendo no gufata isafari no guhambira umuzigo yerekeje mu rugendo keretse iyo yerekeje mu misigiti itatu mu bijyanye n'umwihariko wa ibada. Ariko iyo bitari umwihariko wa ibada ntacyo bitwaye ko umuntu urugero ashobora kuva ahangaha akajya Cyangugu kugira ngo ajye kureba uko umusigiti wubatse. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibada kuba ugiye kureba uko umusigiti wubatse, cyangwa se kuwufataho isomo runaka, cyangwa se akawugana kubera igikorwa runaka cy'umwihariko kiri buze kuwuberaho, ariko atari umusigiti nk'umusigiti. Naho umusigiti nk'umusigiti no kuwukoreramo ibada nka ibada wumva ko iri bugire agaciro kurusha izakorewe ahandi, la tushaddu illa ila thalathati masajid, usibye imisigiti itatu. Uwa mbere ni umusigiti wa al-Kaaba, wa kabiri ni umusigiti w'intumwa sallallahu alaihi wasallam, wa gatatu ni umusigiti wa Baitul Maqdis. Iyi misigiti itatu niyo iganwa kubwa bya bihembo twavuze, ibihumbi 100, 1000 hamwe na 500 nibyo umuntu asanga. Naho indi misigiti yose isanzwe, kabone n'ubwo ari umusigiti w'izahabu runaka, cyangwa se ufite amateka runaka adasanzwe, cyangwa se wubatswe n'igikomerezwa runaka, cyangwa wabereyemo igikorwa kidasanzwe mu rwego runaka, ibyo ngibyo ntago biha agaciro k'umwihariko ko kuba yagana. Usibye gusa ikivugwa kuri Masjid Quba, nabwo kuri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuri wa wundi uzatawaza ku munsi wa gatandatu akerekeza Quba, nta kindi kimujyanye usibye kujya gusengeramo raka 2, hanyuma uwo nguwo akabona ibihembo bingana nk'uwakoze umra yuzuye. Naho ibindi byose ibada izamurwa agaciro na nasu na hadithi cyangwa se aya, nibyo bizamura agaciro ka ibada. Naho imyumvire yanjye ni yawe n'ibitekerezo byanjye n'ibyo wari wese, ibyo ngibyo ntago bizamura agaciro ku musigiti runaka, cyangwa se ngo bihe umwihariko runaka. Iyi misigiti itatu iyo umuntu yagambiriye gukora itikafu muri umwe muri yo, icyo gihe agomba kuyikoreramo. Ariko biremewe kuzamuka ariko ntibyemewe kumanuka. Icyo bisobanuye niki? Nuko umusigiti wa Baitul Maqdis ibihembo ni 500. Ni ukuvuga ngo umuntu yashyizeho umugambi ko azajya gukorera itikafu ye muri Palestina ku musigiti wa Baitul Maqdis, icyo gihe yamara kwicara no gutekereza neza agasanga ibyiza ari uko yajya i Madina, icyo gihe biremewe kubera ko arimo arava hasi azamuka. Ariko aramutse yaravuze ngo ndashaka gukora itikafu yanjye mu musigiti wa Madina, hanyuma akaza kugira igitekerezo kimujyana Baitul Maqdis, turakubwira tuti hoya, ntago byemewe, nta nubwo bishoboka. Umugambi wawe ni nadhiri yawe kugira ngo iveho, nuko itikafu yawe uyerekeza ku musigiti w'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ariko nanone ashatse kujya ku musigiti wa al-Kaaba, ahangaha turamubwira tuti nibyo, kubera ko arimo arava hasi azamuka, ariko ntiyava al-Kaaba ariho yafatiye umwanzuro n'icyemezo n'umugambi ngo amanuke ajye i Madina cyangwa se ajye Palestina i Yerusalemu. Ahangaha ntago yabikora kubera ko ibingibi aba akoze amakosa. Naho indi misigiti yose isanzwe biremewe ko umuntu ashobora gufata umugambi wo gukora itikafu ye, urugero ku musigiti wo mu mujyi wa Kigali, hanyuma yarangiza nyuma y'igihe akabona ko ibyiza ari uko wenda yajya umusigiti wo ku Kibuye n'urugero, cyangwa se akaba yarashyizeho umugambi w'umusigiti urugero w'Icyangugu, hanyuma agafata umugambi akavuga ati hoya ntago njye Cyangugu, wenda urugero ndajya Musanze cyangwa se n'ahandi hari hose. Ibyo ngibyo ntacyo bitwaye, nkuko ashobora no kujya no mu kindi gihugu n'ahandi hose hatandukanye akajya gukora itikafu. Ibyo ngibyo yahindura imisigiti uko ashatse igihe atagambiriye umwe muri ya misigiti itatu twavuze. Ikindi, umuntu ageze muri itikafu agomba kurangwa no kwiyegurira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Kirazira kikaziriza ko azanamo ibindi bikorwa biri hanze yo kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ntago muri itikafu ari umwanya mwiza wo kuvugana nabo mutavuganaga, si umwanya mwiza wo kumenyana nabo mutari muziranye, si umwanya mwiza wo gukurikirana amakuru utabashaga gukurikirana, si umwanya mwiza wo kuganira no kuryoshya ibiganiro, si umwanya mwiza wo kuryama no gusinzira cyane, si n'umwanya mwiza wo gukora ikindi gikorwa mu bikorwa biri hanze
se yo kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Kuko uyu mwanya ubugambiriye kujya gushimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no kumusingiza no kumusenga, bityo ikigomba kuranga umuntu uri muri itikaf ni amasengesho menshi, ni ibihagararo byinshi, ni ibisomo bya Qur'ani byinshi, ni tasbihi nyinshi, gusingiza Imana no gutagatifuza Imana no gukuza Imana byinshi kandi ku buryo buri hejuru. Ni ukuzana umutima wawe kuwushyira hafi cyane ya ibada, ukanatekereza cyane ku byo urimo kurusha ikindi icyo ari cyo cyose, kugeza ubwo bamwe mu bamenyi banabona ko no gushaka ubumenyi muri itikafu bitemewe. Bamwe mu bamenyi, ariko wenda ni mu bijyanye n'icyo bita al-wara'. Wara' ni umuntu kwibombarika cyane akirinda kuba yagira icyo ahutaza mu bitandukanye n'ibintu Imana yakoraga, bityo bakabona ko kuba umuntu yajya muri itikafu ngo ajye gufata uriya mwanya awufate ashaka ubumenyi ko bitaba byemewe kuri bamwe mu bamenyi. Ariko icyo nshaka kuvuga aha ngaha ni uko n'ibikorwa bya ibada byose ntago byemewe muri itikafu iyo biri buze gukura umuntu kure y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, gushyire umuntu kure y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko ikigambiro aha ngaha ni umutima wawe. Uyu mutima ugomba gutekereza ku Mana no kwitekerezaho no kugambira kugandukira Imana kurusha ikindi icyo ari cyo cyose. Iyo umuntu agiye gushaka ubumenyi n'urugero, cyangwa se umuntu wenda urugero akajya nko kuba wenda yaherekeza nk'ijaneza. Guherekeza ijaneza ni ibada, niyo ibada, ni ibada muri ibada zikenewe muri Islam. Cyangwa se gusura umurwayi nkuko muri hadithi ya Aisha radhiyallahu anha no mu zindi riwaya zose zigaragaza ko uri muri itikafu atemerewe guherekeza ijaneza cyangwa se gusura umurwayi, kabone nubwo byaba ari ibikorwa byiza. Ariko ibi bikorwa ni ibikorwa biri buze gufata undi mwanya, aho umuntu ari bunyure mu nzira ashobora kubona ibimurangaza, ashobora kubona ibimukura kuri gahunda, rimwe na rimwe ashobora kuzana n'ibindi bitekerezo n'indi myumvire itandukanye n'ibyo yari arimo. Ariko iyo umuntu yicaye hasi kubera Allah, nta n'ikindi atekereza usibye gushimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, iyi niyo asl al-i'tikaf, iyi niyo nkomoko, ni naryo shingiro rya i'tikaf. Ntago bikwiye ko rero umuntu agira ikindi gikorwa ajyamo mu bitandukanye. Umuntu uri muri i'tikafu ntago yemerewe kuba yasohokamo usibye ku mpamvu. Kuba umuntu ari muri itikafu ntago yemerewe kuba yasohokamo usibye kubw'impamvu, yaba ari ugusohoka byo gusohoka burundu, cyangwa se gusohoka byo nakita ngo kwinanura, cyangwa se kongera gufata kuka, cyangwa no gusohoka bidafite gahunda mu musigiti, atagambiriye gusohoka ngo ave muri itikafu ariko agambiriye gusohoka gusa mu musigiti. Ibyo ngibyo ntago byemewe. Naho gusohoka burundu nabyo ntago byemewe, niyo ayishe abagomba kuzayishyura. Iyo ayishe aba asabwa kuzongera akayishyura. Urugero, niba yari muri itikafu yaragambiriye iminsi 10, yagera ku munsi wa gatanu akagira impamvu ituma asohoka, abamenyi bagaragaza ko iyi minsi 5 isigaye abagomba kuyishyura. Abandi bakabona ko agomba kongera gutangira kuri rimwe akageza ku minsi 10, ariko icyo bose bahuraho nuko iyi minsi abagomba kuyishyura igihe asohotse muri itikafu kubw'impamvu. Naho iyo asohotse nta mpamvu, byo abona ni icyaha. Iyo asohotse nta mpamvu, nko kuba yaba ari muri itikafu akicara hanyuma akumva ararambiwe akavuga ati reka ndekere, cyangwa se akajya mu mpamvu itari impamvu. Ikintu kidafite impamvu muri Islam ni ikintu kidafite impamvu, kuko ni ikintu gifite impamvu itari impamvu. Umuntu ashobora kuba yicaye muri itikafu akamenya ko hazaba wenda nk'umukino runaka akunda, akavuga ati uyu mukino ntago wancika, ndasohotse mvuye muri itikafu. Iyi ntago yitwa impamvu muri Islam. Cyangwa se akaba yari ari muri itikafu hanyuma akamenya ko azasurwa n'abashyitsi runaka b'Imena yari yarabuze, ashobora kuba amaze n'imyaka irengana 30 abashakisha, akamenya ko uwo mushyitsi wenda azaboneka muri cya gihe azaba ari muri itikafu, agahitamo kuvamo. Iyi nayo ntago yitwa impamvu mu mpamvu za Islam. Ariko urugero, umuntu ashobora kuba yari ari muri itikafu n'urugero, hanyuma bakamubwira ko umubyeyi arembye cyane kandi ari we ategereje akeneye, ashobora no kuba arimo gupfa amukeneye kugira ngo amurage, cyangwa se amuhumurize, cyangwa se amurebe nk'umwana we. Iyi ni impamvu mu mpamvu zemewe yasohokamo kubwo kujya kwitaba impamagaro y'umubyeyi, ntabwo yasohokamo kubwo kujya gusura umurwayi. No kujya kwitabira impamagaro y'umubyeyi, ntabwo ari kujya gusura umurwayi, kuko hari igihe umuntu atanga urugero, umuntu akavuga ati se ko twavuze ko gusura umurwayi bitemewe, none umubyeyi ararembye bibaye ngombwa ko umuntu ajyayo. Oya, ni ukwitabira impamagaro y'umubyeyi, ntabwo ari gusura umurwayi. Ni nayo mpamvu uramutse n'umubyeyi arwaye hanyuma weho gusa ugakenera kujya kumusura no kumuhumuriza gusa atabisabye kandi bitari na ngombwa cyane, icyo gihe turavuga ngo itikafu yawe yapfuye, warangije uriya munsi urawishe, na itikafu urayishe, urongera ushyireho umugambi wongere wishyure ibyo wangije. No mu bindi
uyu muntu atemerewe no kuba yayivamo burundu. Twavuze kuyivamo burundu, twavuze no gusohoka bidafite impamvu, nk'abantu bakora ama-i'tikafu ugasanga hanze y'umusigiti bahagize ibyicaro byabo, ibi ngibi ntago byemewe muri Islam, ko abantu haba ari aho gutabariza, haba ari mu mbuga y'umusigiti, haba ari ku muhanda uri ku musigiti n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ntago byemewe uyu muntu waje ku musigiti igihe cye gitanzemo isadaka imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ntibikwiye ko hari icyo yagabanyamo ngo yongera kigaruriye kandi yari yagihaye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Mu bindi bitemewe harimo kubonana n'abafasha cyangwa se kwishimishanya nabo. Kubonana n'abafasha no kwishimishanya nabo nabyo ni haramu muri Islam. Iki cyo na Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yakivuzeho, aravuga ati wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, muramenye kandi ntimuzabonane n'abagore banyu igihe muzaba muri i'tikafu mu misigiti. Muramenye ntimuzabonane n'abafasha banyu cyangwa ngo mwishimishanye nabo, kuko muashara bishobora kuba mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se n'ibindi biganisha ku mibonano mpuzabitsina. Ibyo byose byitwa muashara, bityo ntago byemeye ko umuntu akora ibikorwa biganisha ku mibonano mpuzabitsina cyangwa se ko akora imibonano mpuzabitsina ari muri i'tikafu. Niyo abikoze i'tikafu ye iba yangiritse, aba nakoze icyaha muri cya gikorwa cye arimo gukora. No mu bindi bidakwiye bitanemewe ku muntu uri muri i'tikafu ni ibindi bikorwa mu bikorwa bya haramu biri hanze. N'ubusanzwe ntago byemerewe, ariko hariya ari hafite sharaful makan wa sharaful zaman wa sharaful fi'l, hafite icyubahiro cyaho ari mu musigiti, afite icyubahiro cy'igihe arimo igihe cya i'tikafu, afite n'icyubahiro cy'igikorwa arimo wa mwanya yahaye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo agomba kwirinda kuba yakora igikorwa icyo ari cyo cyose mu bikorwa biri buze kwangiza agaciro n'icyubahiro cy'iki gikorwa arimo, hanyuma agakora i'tikafu afite umutima utuje, afite ukwisanga imbere y'Imana n'umugambi mwiza wo kunoza ibada ye imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu muntu uri muri i'tikafu ni byiza ko arushaho gusoma Qur'ani cyane inshuro nyinshi zishoboka bijyanye n'ibyo ashoboye. Niba atazi kuyisoma nko gusoma Qur'ani nko kuba yarifashe mu mutwe ariko azi kuyisoma n'amaso, ni byiza ko ayisoma cyane n'amaso. Niba atanabishoboye akaba afite bike muri Qur'ani yahifaje, ni byiza ko abisubiramo inshuro nyinshi cyane. Hanyuma ibihagararo bya nijoro ku muntu uri muri i'tikafu niwo mugambi cyangwa se niho ruzingiye muri i'tikafu. Ibihagararo bya nijoro ku muntu uri muri i'tikafu niho ruzingiye, ni naho hasabwa cyane kurushaho, kubera ko Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala nawe aravuga ati inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Imvune n'umuhate n'uburava na ibada umuntu yakoze mu gihe cy'ijoro nizo zifite imbaraga kandi ni nazo zifite igihagararo gikomeye kurusha ibindi. N'indi minsi isanzwe n'andi manywa ya i'tikafu nuko agomba kurushaho. Mumwe muri sunna zatakaye mu bihe turimo harimo sunna yo gusenga amanywa. Abantu iyo babwiye ngo ibihagararo bazi ko ibihagararo nijoro gusa, bitabaye nijoro ubwo icyo gihe ahita yicara agagereka akaguru kandi akifata amapfubyi ati ijoro ryancitse, nacikanywe, ntago nabashiye kubyuka, hoya ntago byagenze gutya na gutya, akumva ko umuryango wa ibada n'ibihagararo urangije kwifunga kubera ko ijoro ryamucitse. Iri ni ikosa rikomeye, kubera ko no kumanywa intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yasengaga amasengesho nk'ayakora mu bihagararo bya nijoro. No muri hadithi ya Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Imana imwishimire, atugaragariza ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yajyaga isenga amasengesho yo kumanywa igasenga rakanyinshi 8 n'izirenze. Hanyuma nanone intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ikatubwira ko wa wundi wajyaga asenga igihagararo cya nijoro iyo kimucitse agomba kukishyura ku manywa, hanyuma akishyura iyo izuba rimaze kurasa mbere yuko adhuhuri igera. Hagati ahangaha nicyo gihe cyo kwishyura igihagararo cya nijoro cyagucitse iyo wari usanzwe usenga igihagararo cya nijoro. Bamwe bamenyi bakanabona ko na wa wundi warashyizeho umugambi ntakuka wuko ari buze guhagarara nijoro hanyuma cya gihagararo kikamucika, ni nka wa wundi uri muri i'tikafu, urugero wahuye n'ibitotsi bikamutwara, yananiwe wenda kumanywa yinanije cyane, hanyuma ibitotsi bikamutwara bukarinda bumukeraho, ntago umuryango wifunze, zarakawa ko washaka gukora nijoro, niba zari 11 cyangwa se ari 23 cyangwa se ari 17 cyangwa se ari 101 cyangwa se ari 505 n'ibindi nk'ibyo, uwo mubare washakaga gukora urawukora ku manywa,
ariko icyo uri buze gukora uri buze kwica cya giharwe hanyuma uyigire shafi hanyuma uyigire imibare igabanyika na kabiri. Niba wasengaga 11 urasenga 12, niba wasengaga 5 urasenga 6, niba washaka gusenga 101 urasenga 102, niba washaka gusenga 305 urasenga 306, ariko ubikore hagati yuko izuba rirasa mu gitondo no isengesho rya dhuhri ko ryinjira. Ibi ngibi ni ukwishyura igihagararo cya nijoro cyagucitse. Naho kubijyanye n'ibihagararo by'amanywa, ibi ngibi ubikora amasaha yose, gusa wirinze ya masaha y'umuziro mu gukora amasengesho. Nayo masaha ni nyuma ya salat al-fajr kugeza igihe izuba rirashe, hanyuma ni igihe izuba rigeze mu cyeragati cy'ikirere mu masaha 6 zuzuye, hanyuma nanone ni nyuma ya salat al-asri kugeza igihe izuba rirenze. Ibyo bihe bitatu ubivanyemo, ibisigaye byose wemerewe gukoramo sunna zisanzwe nuko ubishaka. Bityo n'umuco mu mico abayisilamu bagomba kongera kuzirikana ni umuco wo gukora ayo masengesho ya kumanywa. Umuntu akaba yakicara kumanywa, akicara agasengera ka 20, agasengera ka 10, agasengera ku 8, atari iza mbere y'isengesho cyangwa se za nyuma y'isengesho, atari uko yicaye umunsi ategereje isengesho, ahubwo bikaba n'umuco we no mu rugo rwe, kugira ngo rura rugo na ziriya ngo zigire imigisha y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ivuga iti la taj'alu buyutakum quburan, muramenye ntimukagire ingo zanyu kuba nk'amarimbi, kubera ko amarimbi ntasengerwamo. Urugo rwo rugomba gusengerwamo, wa muco ukanakurira no mu bana no kuba mu bafasha cyangwa se n'abasura urugo n'abarugendamo n'abarutuyemo, bose bakamenya ko ari urugo rwa Kisilamu mu ngo zikorerwamo amasengesho y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo ayo namwe mu mategeko ya itikafu mu ncamake. Hanyuma ugiye gukora itikafu agomba kuzirikana ibyo ngibyo, akanamenya n'ibimugomba n'ibimureba mbere yuko yinjira muri itikafu. Hanyuma yarangiza kandi agatakambira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala cyane, amusaba ibyiza bye, amwikingaho ngo amurinde inabi ye. Hanyuma mu minsi 10 ya nyuma, idua nziza kurusha iyindi ni Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Nyagasani niweho utanga imbabazi kandi umunyaneza, ukunda imbabazi. Nyagasani tugirire imbabazi. Ubwo nibwo busabe intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallama yigishije Aisha radiyallahu anha ko azarushaho cyane gusoma mu minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadani, by'umwihariko mu gushakisha Laylatul Qadr. Hanyuma ubundi busabe bwiza ni bwa busabe bwa rusange nka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Nyagasani ndagusaba ibyiza hano ku isi no ku munsi w'imperuka, uzampa ibyiza, uqina adhaban nar, kandi unaturinde umuriro wa jahannama cyangwa se igihano cy'umuriro wa jahannama. Ubwo busabe ni ubusabe bukomeye cyane, bukusanya byose ibyo weho ushaka gusaba na bya bindi byo udashaka gusaba, ariko muri bya bindi byo Nyagasani yabonye ko bikubereye kandi buri buza gutunganyiriza n'idini yawe. N'ubundi busabe bwose bwa rusange ni byiza ko umuyisilamu abwiga, akanabumenya, akanabushyiramo n'imbaraga, akabugira n'umurongo we, akaba aribwo aha umwanya cyane. Si byiza kujya muri detaye mu busabe, urugero umuntu agiye ku musigiti, agiye gusaba imodoka, ati Mana Nyagasani ndagusaba imodoka, wenda urugero mu bwoko bwa Toyota, hanyuma iteye gutya na gutya, ifite amapine ateye gutya na gutya, ifite umuvuduko n'uyu nguyu n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo ngibyo ntago bikwiye ko umuntu abisaba. Iyo ashaka gusaba ikigenderwamo, ni byiza akasaba ngo Mana Nyagasani ndagusaba kumpa ikigenderwamo cyiza kandi kimbereye, kimfasha kugutinya no kukwiyegereza. Icyo gihe ubwo busabe bwe wabuhagije. Hanyuma agakomeza asaba n'ibindi, hanyuma agashishikara mu gusaba imperuka kurusha uko ashishikara mu gusaba isi, kubera ko iyi si ni ibigeragezo, n'ibirimo byose ni imiyonga, kandi ibyinshi muri byo ntago bidufasha kutwegereza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kurusha uko wasaba imperuka. Bityo gusaba imperuka nibyo bishyirwa imbere, hanyuma no gusabira abantu bose muri rusange bibe umuco wawe muri itikafu yawe no mu masengesho yawe no mu busabe bwawe, kugira ngo urusheho kuba umugaragu w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mwiza. N'ibyo usabiye abandi Nyagasani arabiguha kurusha ibyo wisabiye wowe ku giti cyawe. Ushobora no kuba ufite impamvu ibuza idua kwakirwa, hanyuma iyo usabiye abandi byo idua yawe irazamuka kandi Nyagasani akayakira kuri abo bandi uyisabiye. Hanyuma n'ikindi nanone cyo nasozerezaho, twirinde impamvu zose zigarura ibada, twirinde impamvu zose zibuza umuntu ko ibada yakirwa, byaba ari mu byo kurya bya haramu,
ibyo kurya bya haramu, byaba ari ibyo kunywa bya haramu, byaba ari imyambaro ya haramu, byaba ari imyitwarire cyangwa se ibikorwa by'ibangikanyamana cyangwa ibikorwa by'uburyarya, ibyo byose kuko bigarura ubusabe bw'umuntu, umuntu akaba yavunika hanyuma imvune ye ikaba impfabusa. Ibyo byose umeje kubyirinda ugatunganya ibada zawe, uri umugaragu w'Imana mwiza. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yatugira abagaragu be beza kandi akadushyira mubo yakirira ibikorwa bye, kandi tukabikora nta wundi tugambiriyeho intego ishimwe cyangwa se ikuzo usibye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Murakoze cyane Sheikh Jamid ku nyigisho nziza zinyura umutima kandi zisobanutse, umuntu wese yazumvishe inyama ye yo mu mubiri iratuza kandi Imana ikazamuka, bigafasha babandi cyane cyane bari muri ibyo bikorwa bitandukanye hirya no hino ku musigiti. Muranyemerera mu ncamake mu minota itarenze 5 ngire bimwe mbabaza, hari n'ibyo nza gusubiramo kugira ngo mubishimangire. Nta kibazo inshallah. Uburyo mwatwigishije twumvishe mutubwira itikafu isobanuye iki mu buryo bw'umwihariko cyane cyane mu mategeko y'idini. Itikafu by'umwihariko isobanuye kwiyemeza kuguma mu musigiti ugambiriye gushimisha Imana. Ubusanzwe biva mu ijambo akafa, ya'akufu itikafan, ni ijambo risobanuye kujyaho ugiye ukahaguma, ukahagira nk'ikicaro cyawe, bityo umuntu aramutse agiye wenda urugero nko mu gihugu runaka akakigumamo ntagisohokemo, aba ari mu matakifu muri icyo gihugu. Ariko tugiye muri ibada, icyo gihe ni mu musigiti kandi ugambiriye gushimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Bimara igihe kingana iki? Igihe bimara ntago cyagenwe, biterwa n'umugambi w'umuntu n'ubushake bwe. Umugambi yashyizeho niwo ugena igihe bimara, ariko ni byiza ko bitajya munsi y'umunsi, amanywa nijoro. Hanyuma ugiye muri itikafu ni byiza ko azirikana ko agomba urugero niba ahisemo kuzajya muri itikafu kuwa kabiri, bimusaba ko kuwa mbere y'uko izuba rirenga agomba kubageza mu musigiti, kubera ko iyo agiyemo izuba ryarenze hari igice runaka cy'ijoro, kubera ko buriya muri Islam no mu mategeko cyangwa se mu bijyanye n'igihe n'iteganyagihe, ijoro niryo ribanziriza amanywa. Bityo iyo ushaka kujyamo kuwa kabiri, ijoro ry'amanywa yo kuwa kabiri rizaboneka nimugoroba kuwa mbere izuba rimeje kurenga. Icyo gihe izuba rigomba kurenga uri mu musigiti, hanyuma nanone ntuzasohokemo keretse izuba rimeje kurenga, nibwo uzaba wujuje neza umunsi ungana n'amasaha 28. Bityo igihe n'umugambi wawe niwo ugena igihe uzamara muri itikafu, hanyuma iminsi n'ibindi bitandukanye niwo ubigena kandi ukabyinjirana mu mugambi wawe muri itikafu. Nkuko ushobora no kwinjiramo nta mugambi ufite, ukavuga uti ngiye muri itikafu, ukicaramo umunsi umwe, 2, 3, 4, ukaryoherwa ukayigira 10, 20, cyangwa se ukajyamo nta minsi runaka wemeje, wamara 2, 3 ukavuga uti reka ndekera aho ngaho ngende. Icyo gihe ntacyo bitwaye, ariko iyo wiyemeje umubare runaka ugomba kubahiriza no kuwuzuza. Namwe hari abayisilamu benshi bazi ko itikafu ikorwa mu gihe cy'ukwezi kwa Ramadani gusa. Nanjye natunguwe, ntabwo nari nzi ko no mu bihe byose ushobora gukora itikafu. Ariko ndagaruka cyane ku bikorwa nyirizina bibujijwe muri itikafu ku muntu washyizeho iyo niya uwo mugambi. Ni ibihe bikorwa by'ingenzi atagomba gutatira cyangwa se atagomba kurengaho ngo bikore? Naam. Itikafu nkuko ubivuze ugize neza, twanabivuze mu isomo, riremewe mu gihe cyari cyo cyose. Hanyuma ibikorwa bikomeye cyane kurusha ibindi umuntu atagomba kwegera muri itikafu, icyambere ni ibikorwa bikuraho idini. Ibikorwa bikuraho idini, ikikomeye kurusha ibindi ni ibangikanyamana, ikindi ni uburyarya, hamwe n'ibindi biri munsi yaho ngaho muri bya bikorwa byangiza idini y'umuntu bikayitesha agaciro. Mu bindi bikorwa by'umwihariko nka itikafu ni ukudasohoka mu musigiti nta mpamvu. Ibyo ngibyo agomba kubyirinda. Niba agiye urugero kwiherera, agenda yiherera, agaruke yihuta asubire mu musigiti, kubera ko n'umwanya hari Imana. Mu bindi bikorwa atagomba kwegera ni ibikorwa byo guta igihe no gutakaza igihe, byaba ari amakuru y'imipira cyangwa se andi makuru atandukanye, cyangwa se gukurikirana inkuru no kujya mu binwanwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo agomba kubyirinda cyane, kubera ko nabyo biri mu byangiza itikafu. Hanyuma nanone imibonano mpuzabitsina ku bashakanye, ibi ngibi nabyo ni ikizira muri itikafu. Iyo umuntu ari muri itikafu
yirinda kuba yabonana n'uwo bashakanye, byaba ari imibonano mpuzabitsina nk'imibonano cyangwa se n'ibindi bikorwa bibanziriza, ibyo byose ntabwo byemewe. Ariko ntabwo bibujijwe ko umuntu uri muri itikafu umugore we cyangwa se umufasha we amusura, biremewe ko yamusura muri itikafu bakanaganiraho umwanya uringaniye utari buze kwangiza ibada arimo. Hanyuma nanone ntabwo bibujijwe ko ashobora kumusuhuza, kumuhobera, ashobora no kumusoma, ariko bitari gusoma by'urukundo ruganisha ku mibonano, ariko ari gusoma by'impuhwe cyangwa se by'indamutso cyangwa byo kwishimira, ibyo ngibyo ntacyo bitwaye ko umuntu yabikora. Wallahu a'lam. Murakoze cyane. Ikindi hari ibikorwa tujya tubona abandi bantu bakora bijya gusanya ibyo rugero. Hari abavandimwe tujya twumva bita abatablighi, bajya bafata iminsi 43 ingahe, nabo bakagenda bakamara igihe kinini mu musigiti. Bihuzwa bite, bitandukanwa bite? Igikorwa n'abavandimwe bajya mu gikorwa cy'ivugabutumwa bagasohoka iminsi runaka bagiye mu gikorwa cy'ivugabutumwa gitandukanye cyane na itikafu, kubera ko umuntu ugiye muri itikafu we agiye mu musigiti ntago azawusohokamo ari uko igikorwa cye kirangiye. Iyo igikorwa cye kitari cyarangira ntago ashobora gusohoka muri uriya musigiti. Naho umutablighi cyangwa se abandi bantu bose bagiye mu bikorwa by'ivugabutumwa, nubwo bazaba bakorera ku musigiti ariko basohoka mu musigiti bakajya kubwiriza abantu, abandi bakabasangamo bakabigisha, bakajya guteka no gutegura ibindi bikorwa byabo, rimwe na rimwe akajya no kuruhuka. Ibyo ngibyo rero icyo gihe biba bitandukanye. Itikafu yo ni ukwicara mu musigiti ugambiriye gushimisha Imana gusa, nta kindi kikwicajemo, utaje ngo kwigisha, utaje kwigiramo, gusa umwanya ukavuga uti uyu mwanya mutanzemo impano ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, mushimire ingabire ze zigiye yampaye. Wenda twavuze specific kuri itikafu gusa kugwa mu musigiti cyane cyane muri iyi minsi y'ukwezi kwa Ramadan, ariko nagize amatsiko yo kumenya ibikorwa by'ingenzi biboneka muri iyi minsi 10 y'ukwezi kwa Ramadan, atari itikafu gusa. Nibihe bikorwa by'ingenzi bindi biboneka muri iyi minsi 10? Mu bikorwa by'ingenzi bikomeye biboneka muri iyi minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan, igikorwa gikomeye kurusha ibindi ni igihagararo cya nijoro, n'ibihagararo bya nijoro, kuko intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam muri hadithi ya Abi Hurairah muri hadithi za Bukhari aravuga ati man qama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Uzahagarara igihagararo cy'ukwezi kwa Ramadan afite ukwemera kandi anategereje ibihembo bivuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nta wundi abitezeho usibye Allah, ngo azabarirwa ibyaha bye. N'igihagararo gikomeye kurusha ibindi ibihagararo biboneka muri iyi minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan. Hanyuma ibindi bikorwa by'ingenzi bikomeye cyane kandi umuntu agomba kuzirikana mu kwezi kwa Ramadan ni ugushakisha ijoro rya Lailatul Qadr. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iravuga ati iltamisuha fil 10 al-awakhir, mujye murishakira mu minsi 10 ya nyuma, walitamisuha fi kulli awtariha, kandi murishakishe cyane mu biharwe by'iyo minsi. Ibiharwe ni 11, 21 afwan, 23, 25, 27 na 29. Iyo minsi igashyirwamo imbaraga kurusha iyindi. Mu bindi bikorwa bigaragara muri iyi minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan biri hanze y'igisibo ni sadaka zitangwa za zakatul fitri, zigomba guherekeza igisibo, zigomba gukorwa muri iyi minsi 10 ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadan kugira ngo ziherekeze igisibo cyawe kandi kigire agaciro imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndumva wenda nk'umumenyi w'idini kandi ufite ubunararibonye, mwarimu uzi kwigisha kandi bisobanutse, hari nk'inama mwagenera abayisilamu cyane cyane muri iyi minsi y'igisibo, nihe nama mwabaha yabafasha cyane? Urakoze cyane. Wenda kuri ako twahereyeho, ntago ndi umumenyi w'idini, ndi umunyeshuri w'idini, turacyari ku ntebe y'idini. Tunasaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha ubumenyi kandi akaduha no gusobanukirwa no gushyira mu bikorwa ibyo twamenye. Bityo zimwe mu nama nasangiza abagenzi banjye b'abanyeshuri twese dufatanyije umwuga wo gushaka ubumenyi bw'idini, nuko igikomeye kurusha ibindi ubumenyi n'ubushyize mu bikorwa. Ntago ubumenyi ari nk'umutungo w'izahabu umuntu ashobora gutaka muri saro uruhanyuze wese akamenya ko uyu muntu ari umumenyi, ahubwo ubumenyi agaciro kabwo ni igikorwa ukoze, kubera ko iyo udashyize mu bikorwa ubumenyi baravuga ngo ibyiza kuri weho nuko utabumenya. Bityo iyo niyo nama ikomeye cyane naha abantu. Hanyuma iyakayibanjirije niyo gushaka ubumenyi, kubera ko iyi dini yacu nta mwanya w'injiji urimo.
n'igikorwa ntigishobora kugira agaciro imbere y'Imana usibye ko kigomba kugendana n'ubumenyi. Niyo mpamvu Nyagasani avuga ati innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, mukuri abatinya Imana kurusha abandi mu bagaragu be ni babamenye, kubera ko uyu mumenyi afite icyo ari gukora, aranakizi, azi n'uburyo ari bugikoremo. Mu gihe undi winjije udafite ubumenyi ashobora gukora igikorwa, cya gikorwa nkaho cyakubatse idini ahubwo kikaza kuyisenya, ngira ngo birazwi kandi turanabibona no hirya no hino. Bityo dushaka ubumenyi, tubushyire mu bikorwa, tugandukira Imana, dushake ibiri ku Mana, nibyo bifite agaciro kurusha ibyo dushobora kubona muri iyi si, byaba ari ibyubahiro cyangwa se imitungo cyangwa se kumenyekana n'ibindi nk'ibyo bitandukanye. Ibyo byose birangirira ahangaha, kandi umuntu aho birangirira niho aba akeneye ko byakamufashije, nta n'uwo kandi bizafasha usibye wabikoze kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Jamid, ndabashimiye cyane kuba mwigomwe mukaza mukaduha uyu mwanya ku Cyizere TV. Ni ubwa mbere tubakiriye, turabashimiye cyane. Wenda ikindi navuga ni uko twongeye kubakenera, mwanyaruka tukaganira inshallah ta'ala. Nyagasani adutize umwanya, dutize n'ubushake, dutize n'ubumenyi, aduhe n'uburyo bwo kubishyira mu bikorwa b'idini. Nimba nta gakirigishwa musigaranye mwumva mwasangiza abantu, ubwo twasoza, hanyuma ibindi wenda twazakomeza ikindi gihe. Murakoze cyane. Agakeregeshwa muri uyu mwanya twakongeraho, reka tukita agakeregeshwa muri iyo mvugo, ariko ntabwo kari gakwiye kujya mu idini agakeregeshwa. Icyo umuntu yakongeraho nuko njye nashimira ibikorwa nk'ibi ngibi, by'umwihariko ibikorwa bisakaza ivugabutumwa rya Kisilamu binyuze mu ikoranabuhanga. Iki cyangwa se uyu mwanya ni urubuga rugari cyane, ariko abayisilamu basa nkaho bamaze igihe kinini cyane barirengagije, batakibyaza umusaruro nk'uko bikenewe, bikatuma hari na benshi bashobora no kutamenya ibijyanye n'idini, cyangwa se bakarimenya nabi, cyangwa se bakaribeshywa, kubera ko uyu mwanya uba utarakoreshejwe neza. Ariko iyo hatangiye kuboneka ibintu nk'ibi ngibi, nicyo gushimwa. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yabaha gushikama, akabaha gutera imbere, akabaha kunoza umwuga no kutunganya no kugirira akamaro idini w'Islamu, by'umwihariko biciye kuri iri tumanaho rigezweho n'iri koranabuhanga rigezweho, kubera ko ni ikintu cyari gikenewe cyane kandi gikenewe, nta nubwo bihagije kuba ari mwebwe, haboneke n'abandi benshi kandi batandukanye, kandi abantu nanone babagane bumve ko ibingibi kubijyamo atari gusa gutakaza igihe cyangwa se gufata umwanya, cyangwa se umuntu kubera ko arimo guhindura impapuro za internet avuga ati reka mbe mpagaze ahangande, ahubwo abyumve nk'aho ari umwuga cyangwa se nk'igikorwa, n'ubigiyemo abigemo nk'ugiye kwiga, n'ubyicayemo yicaremo agiye kugira icyo amarira isi no kumarira idini n'Uwisilamu, kurusha uko yaba agiye kureba icyamugirira akamaro ku giti cye. Bityo rero iki gikorwa ni cyiza cyane, Nyagasani akibateremo inkunga, kandi nanone tuhamagara n'urubyiruko n'abandi bose batandukanye muri babandi bafite icyo bashobora kuba bazi mu bumenyi bw'idini, cyangwa se bashobora gufasha mu idini, babashe kugifasha baciye mu nzira zitandukanye. Akandi ko nasozerezaho, icyo nasozerezaho ni ukwibutsa by'umwihariko, ubu ngubu ntabwo bikibwirwa urubyiruko. Kera twaravuga ngo urubyiruko rwa Kisilamu ruve mu bitaruhesha icyubahiro, mu bitaha agaciro, rwari guta igihe cyarwo, ariko ubu n'abasaza n'abakecuru bose binjiyemo. Umuntu namenye ngo niba ngiye kuri internet ngiye gukoraho iki, niba ngiye kumva iki, niba ngiye kureba iki, kiranyubakamo iki, haba ari mu idini yanjye, haba ari mu gihugu cyanjye, haba ari no mu mperuka yanjye. Ibyo byose agomba kubireba, kuko uyu nguyu isi agomba kuyubaka, agomba kubaka igihugu cye, agomba no kubaka n'imperuka ye. Hanyuma ibi byose kugira ngo abashe kubiha agaciro n'umurongo no kubibyazamo umusaruro, nuko iki gihe cyose afite agomba kugerageza kukibyaza umusaruro, kubera ko umutungo dufite ukomeye kurusha undi ni igihe. Uko ugitaye niko urimo guta ibice bikomeye mu bice bigize ubuzima bwawe. Bityo ndabashimira cyane, nanashimira ubwitange mugira, na Nyagasani akomeza ashyire ku minzani yanyu y'ibyiza. Murakoze cyane kudushimira, natwe twabashimiye. Ubwo wenda naho utaha inshallah. Iki cyari Cyizere TV, televiziyo yanyu mumenyereye, bagezaho ibiganiro bitandukanye, cyane cyane bigaruka ku idini n'umuco. Ni subscribe, share and comment, hanyuma nakagaruka. Ciao ciao, mugubwe neza muri hose.